ya Green P urumva ubwe afata icupa kariba turamukabari kubw'Imana cyangwa se kubwo sinavuga ko nge nacyo ndi cyo kumana ubw'Imana ashaka kubwo inkunda we umuntu ufata icupa mu kabari akaritera umuntu cyakora baragukijije ijambo mushaka kwa mwarabwiye umuntu bita Sharifa ku munsi wo gushyingura naryo murarize wari mubwiye ni muri yo gengo nago nshaka kumumentioning izina rye ariko naryo ryaravuzwe kandi naryo uyu munsi rikimu babaje ariko nago yavuze na Green ko Green nago yarahari baburetse se njye nakubwiye ngo umuntu ngiye nshaka kugira ngo muvuge neza muvuga kuva kuki kunangiriro uwitwa Sharifa yamubwije ukuri amwibutsa ibihe bitari byiza banyuzemo cyane cyane ko yaramukatira amubwira ati uri ku munsi nk'usohori wanje kabeza asohora Green ati nabyo byari bivuye kuki ku bugoryi bwawe niryo jambo yakoresheje uwitwa Green agikomeje kugira ute kwataka uwitwa Sharifa umugore wa Jay Polly muto uzi jambo rite nakwita ngo ritari ryiza yagaragara cyangwa se nabonye mvuga ati uyu mujama ngomba no kumunenga uzi gufata nakwita ko ari umugore nakwita ko ari umugore wa mukuru we urumva buriya Jay navuga ko ari nka mukuru we ubu ni ukanyubwira ngo wabaye mwiza ngo dore ngo wazanye ngo naburi ariko wenda baburetse n'urusekizi mbabarira ngo wabaye mwiza ngo dore ngo wazanye ngo naburi ngo sha wazanye na nyashi mwana ngo urabona ukuntu ngusige ngo unateye neza ariko rero ubundi muze kunca mu ijambo abantu twanga batubwiza ukuri ariko ubundi ngo wari ukwiranye nanjye muhire urumva kandi burya ariko mbwiza ukuri bajya bavuga burya ngo inzoga ni imfura ngo kandi ngo zinyobwa ni imfura ariko nka Green uko yitwaye imbere y'umugore wa Jay Polly si byari bikuye kubera yuko umugore wa Jay Polly ni umuntu wagomba guhereza agaciro kwako baraziranye shana aya inzoga namwe mwibikabiriza mama ese kumumaze kwemeza ko yari yasinze ibyo tubireke urumva niba yari yamusindiwe na gasinduka abivuga umusaza arasara akagera ute akabwira ijambo niba ushaka kubwira umugore ngo fite buri ngo dore ngo warabyibushye ngo kandi ngizitaye ngo nizo nkunda ibyo bintu nabyo ni iki abwira umugore wahoze ari inshuti ye baririmbanaga ibaza ariko umugore witwara wagitega mu mujyi wa Kigali amaze ibindi byana bifite amanyashi uko karuta abirira umugore avuga ngo ngiye ngo siye mvuga n'utwana ngo tu ngo dutoye ngo tudafite nyashi ngo ngiye bro ngo ngiye nikundira ngo abana bafite nyashi ku mugore ufite agahinda nka kariya ufite umwana arimo kurera utarahereza ni 5000 sinangombwe kugira ngo unamenye ko namimuhaye ariko we ari kukubwira ati wowe ndakwanga kera kabaye koko ngiye kumva namubwira ngo ariko ngo muri ku bebe ngubundi ngushaka kuko nzagukora iki ngo ngubone yuko ngo basi ngiye ngukunda ngo nana kugira n'umugore stira rekubwira Sharifa kaje afambwiye kamwe iyo yamaze gutuza ya mwezi kuko tambwira ati watuje we ukakomeza ukamureka kivugira ibyo ashaka ngo kuri mwiza kandi ngo dukwiranye ngo wazagize noneho uzi Sharifa uzi ikintu yamusubije ariko shaya naho yarasebye yaramubwiye Yes, reka nongere ntangire mbakira ndetse naba ikaze kuri channel yacu ndetse tunabashimira buryo ki umunsi ku munsi mukurikirana ibiganiro byacu mukadutera iteka muduha comment ku bijyanye n'ibyo tuba twabateguriye ndetse mubyishimana cyane mukabi duhamye ibitekerezo bigiye bitandukanye uyu mugabo rero uri imbere yanyu mbere yuko abasuhuza ndashaka kugira ngo mbanze nanjye mwakire muhe ikaze imbere ya kamera kuko akenshi mu mwumva ari inyuma ya kamera ariko uyu munsi natwe twamufashe tumuzane imbere bimeze bite wa mugabo nakomeze nakomeza wa mfura ejo bari bamitanye bari baguhitanye bari bamitanye kabisa
ariko se ni gute umuntu w'umubosi agenda nta bodyguard agira umuntu nkawe wa boss wacu urwanda se mu rwandega ikiza cyane uko twe dufite umutekano urumva nibyo n'ijoro ndibaze bavuga ngo ni gute umuntu wajya mu rusengero akajyana mu bodyguard ibyo nese yabikwiriye mwana no mu rusengero koko buri ari ko ngewe bodyguard mama navuze ngo kuki nta bodyguard ugira ntago mba nabifashishije mu rwego rw'uko mu Rwanda dufite umutekano ahubwo abantu b'ibyamamare buryo mukunda guhura n'abantu benshi ndabashaka kuba babasuhuza cyase baba nyine ukabona ukubuza amahoro yawe nk'umunyarwanda usanzwe akenshi rero ugunze kuba ufite umuntu wende uri aho ngaho uvuga ati kuki nta ugira kandi nawe uri icyamamare iyo uvuze ngo umuntu ni icyamamare ushatse kuvuga iki oya ni umuntu uzwi umuntu famous ni umuntu ubuzwi kandi sometimes kuba afite uwo muntu ntago bikuraho yuko icyo gihugu nta mutekano gifite bivuga ngo kubanzwe nyine bimatiza gushaka umuntu ugomba kundinda oya ariko utumvije atari na ngombwa ntari bi ntago biri ngombwa cyane ntago ni ngombwa cyane iyo mpamvu uri akamubwiza ukuri yego ibyo bintu nibwira yuko mu Rwanda cyangwa se ubuyobozi umunsi dufite buturebera cyane kurusha uko twe tureba yego kandi uyu munsi niba ashaka kuba hari umusirikare uhagaze ku muhanda kuva saa kumi n'imwe ugasanga atashye hafi saa kumi z'itondo saa kumi n'imwe hakaza kuba hari abandi bantu bamusimbura mu gihe nawe yagiye kuruhuka kuko umubiri ni umubiri dukoresha nawe ubwawe uraruha njye nizera neza ko nashidikanya yuko dufite ubuyobozi bwiza kandi nta n'impamvu yo kugira ngo n'uwo mutekano wo ku giti cy'umuntu wenda yawugira ariko bidakuraho uko wajya kubangamira abandi bantu mu buryo umwe cyangwa se iki ngwaho ngo ufite umu bodyguard hano ntago turi za Uganda njye numva umuntu agendera n'undi ngo bikarangira ngo ahubwo ati kubitura umuntu rushya agahita amukubita urushya agahita amuha n'amafaranga uzi uko ibyo nabyo bifite ukundi buryo nabwo babyita bagaga uwo mugaga ariko se bitwa ibyo bintu mbese uzi ko mu kabari Uganda umuntu yinjiyemo afite amafaranga agasohora abantu bose kuvuga ati abantu bose barimo angana ubwo niba ari umuco waho ariko uyu munsi mu Rwanda ntaho biragaragara ariko burya nanone ku rundi ruhande impamvu mbibara nk'umuco wabo kandi atari na mubi ni ikintu basetinze nyine kugira ngo umuntu agaragaze ko yagafashe akavuga ati muhire niba tutumvikana akabari mahanga ntasohoka njye nizera neza yuko uwo mutekano uramutse ukeneye wajya wawe muri saro izo nzoga ukazinywera iwanyu ugasiga wa munyero cyangwa se nawe umuhoya munyerunda bari umunyamwuga ugafata wa muzamu ukamutereka iwa ku gipangu ibyuma ntihagire umuntu uzajya winjira oke reka nkubwire yako karagaciyemo kuba dukurikiye wenda ariko muraza kunyemerera ngewe uyu mugabo rero bicaye imbere bureya arabari n'abantu batakuza amazina ariko reka ngiye mbanze nguhere hasi nguhe kujyanze kukwinjiza mu mwandiko niko abandi bajya basigaye bakoresha muri iyi minsi yego uyu mugabo unyicaye hano imbere yitwa Muhire Johnson ku bantu batamuzi reka mubabwire neza kugira ngo ninza kumwinjiza mu bintu nshaka ko tuganiraho muze kumva ko nawe atajya yorohera abantu nawe uyu munsi ntabwo turi buze kumworohera uyu muntu ashaka kuba amaze igihe kinini cyane mu itangazamakuru ngewe nkuzi ku gihe cy'umuntu witwa agera yitwa nde witabye Imana ejo bundi Vidi Frank yari umuntu umwe nawe mu bantu bari bazi gukora inkuru z'ubupaparazi cyane binjirira abantu b'abastar Vidi Frank ari sin piece kuri we nawe muntu nahamya neza ko wanyinjije muri kano kazi impamvu nari mugari ari mu bantu nka babiri cyangwa umwe twatangiye dukorana nyinjira mu itangazamakuru ubwo rero kimwe impamvu nari mugarutseho uwo muvandimwe witabye Imana ikomeze kumuri urukora ridashira nuko nzi ko ari umwe mu bantu bakundaga gukora inkuru z'ubucukumbuzi kuba rero nawe ari umwe mu bantu bagize itafari kuri kariyeri yawe nawe byaje gutuma tukumenya mu bantu bakunda kwinjirira cyane abantu bro ngenda kwinjira ariko iyo ngiye kukwinjira urabizi sinya ngo ndakugira umuntu mvugaho yego ariko iyo ndumutse nkuvuzeho yego uba washatse amakuru bro ndakuvuga kabisa nyine nkuvuga nk'umuntu ukuzi neza uyu munsi rero nawe tugufitaho amakuru wamenyere kwinjira abandi ariko uyu munsi nawe twakumenya wa mugabo we tudaciye ku ruhande tutagiye tutire tujya kubanza guca ku ruhande ngo turye indimi ibintu bijyanye n'ubutinganyi bivuga muri showbiz muri iyi minsi biriho biragenda bihusa ubivuga iki wowe nta kintu bivugaho birenze kubera ko ubutinganyi niba uyu munsi navuga ngo hari abantu ashobora kuba wenda bafite ibyiyumviro bitandukanye n'iby'abandi umuntu wagashaka gwe cyangwa se agafata inzira yo kuba yahuza igitsina n'undi ibyo nyine ni ibyabo nibyo bibareba nanjye mfite ibyiyumviro byanjye ariko ibyiyumviro byanjye binsaba kugira ngo ngire ute nkunda umukobwa njye ndi umugabo nkumva gukunda umukobwa kugira ngo uzagire ute nzubake umuryango njye mfite umwana
niba mfite umwana rero ntago namubyaranye n'umugabo mugenzi wanje ubwo ariko ibyo bintu ibyo ntago bikuraho korega nubundi abantu bakora iby'ubutinganya araba hybrid ngo babaho ne bari hybrid bakora vice versa ngende straight none rero ndashaka kugira ngo tugaruke kuri uyu munsi impamvu tugiye ngo nawe twakwinjiriye ngiye ibintu ngiye kuvuga mbihagazeho bantu mudukurikira ntago ngiye ndi wa muntu ukora inkungu nayo bariwe cyase ngo nakuye amakuru ahantu ibintu nshaka kugira ngo tuganireho ni ibintu byabaye impati kandi biba mbirebo yego kuba nagutuma uyu munsi si ugushaka kwinjira kundi nuko nzi neza ko ngiye byo ngiye gukubaza turi buze kubiganiraho aho utari buze kuvugisha ukuri ngiye ndakuvugisha ubwo abanyarwanda bazishakira ibyabo sibyo none muri iyi minsi hari kwa kangari kwa gatandatu I think ni bamenye kwa gatandatu urumwe mu bantu bagiranye ikibazo numwe mu baraperi navuga ko ara baraperi bakomeye cyane hano mu gihugu babayeho kandi uwo muraperi mu mujinya yagize turi buze kugenda tugaruka bakano ko kandi nuko wamwitwayeho imico itari myiza itaramushimishije kuri we rwose byanamubabaje icyo gihe n'ahantu yari ari naho umwe ari muri kumwe birangira uwo muntu avuze ati uyu muntu asiga afite imico nk'iyababatinganye muhi ibyo bintu by'ubutinganye nawe wabyinjemo kandi tubwira ko ufite umwana wapi ndashaka kugira ngo tuze kwitangira cyane cyane yuko nawe uvuze yuko ari uhari yego tuze kubiganira kubera ko ndahera kuri stati nani cyangwa suze kuba unsomere stati yego niba ufite telefone yawe uyu nayisomere kugira ngo tuze kwigendana ari nawe wayisomera abantu baze gukunda usomere ibintu nanditse yego kuri stati yanjye kandi ni ibintu nanditse nahubutse ni ibintu ahubwo nandikanye nsa nkaho nabyandikanye n'umujinya cyangwa se nabyandikanye reaction itari nsa kubera nyine hari ibintu byinshi ubuzi ku muntu ariko ukirinda kugera byinshi umuvugaho atari ukuvuga ko nabyuze ahubwo waramuhaye agaciro ariko akagira ngo wowe nyine akagufata nkaho nyine wari umusenzi tu kandi bidakwiriye muri stati nanditse mu gitondo abantu benshi bakomeje kumpamagara banyandikira cyangwa se bambwira ngo iki niki byagenze gute wowe nande ndumva nashaka no kuvuga mu mazina ye amazina ubundi yagiye ndamuvuga ngiye ndaza kumuvuga nta kibazo kuko njye ntacyo ndi butinya kuko tuje gusasa inzobe kandi turaza no kugusha ngiye nanditse mvuga ngo abazi neza uyu muji mumubwire ko naryi iwabo nacyo ari cyo namuzi nashaka no kuzamumenya ikindi mwongere mumubwire ko niba yari inshuti magara y'inyakwigendera Jay Polly atagomba kubaho ku mugore we amutereta amwereka ko ari we bakwiranye kandi agitegaga kasike soza mvuga ngo musoze mumubwirira ati jyunwa mu rugero ejo utazisanga muri dawuri mu ijuru ku mugoniro niyo majambo nanditse kuri stati yanjye ikigaragara rero ngendeye ku magambo wanditse harimo inyuro ariko harimo n'umujinya naketse ko ndiye stati wayanditse wamaze gufata time y'ibyari byabaye ariko nubundi stile wagarutse ku mujinya n'inyuro ndashaka ko yatumugarukeho n'abanyarwanda bataza kumva nanditse ni ibintu umuntu ushaka kuba inda abyumva cyangwa se abitekereza neza yabashije kumva nyine ibyo nashatse kuvuga none se muhi umuntu yitwa ntago dushaka no kwica kurandeka tumuvuge ni Green P sibyo iyo wihandagaza ukavuga ngo ntago ari ngombwa ko umuntu atereta umugore w'abanyakwigendera ngo amugaragarize ko ari we bakwiranye warushatse kuvuga icyo ubwo reka dusasa inzobe kugira ngo tuvugishe ukuri reka mbanze cyangwa tubwire n'uko byagenze neza iyo story reka tubanye tuyiga ariko neza kuba uri umuhanzi cyangwa se kuba ufite ibyo wakoze si bose bagomba kugira ngo bose bakumenye kwa kuntu uyu munsi yari umuhanzi ushobora kuba ari mu Rwanda kandi yarakoze afite n'ibikorwa runaka ariko siko abantu bose bagomba kumumenya bakumenye mu byiza nta kibazo cyane cyane ko hari nabo tumenyera mu bibi byabo nabo tukabamenya icyo ni ikintu kizwi ikintu nshaka kuvuga kano kanya ni iki uwo witwa Green P uri kuvuga cyangwa se uwo rukundo Eliya niko yitwa n'umuvandimwe wa The Ben yego ariko niba ari umuvandimwe wa The Ben uyu munsi ntabwo bikura yuko amakosa yakora cyangwa se amakosa ashobora kuba yakora undi muntu azitirirwa The Ben kuko The Ben we afite ubuzima bwe bwo ku ruhande yabayemo afite ubwo arimo kano kanya afite n'ubwo azazamo mu gihe runaka uyu muhungu ntabwo n'ubwa mbere ashobora kuba duhuye amaso ku maso dusangira kuri table imwe
cyangwa se nsanga kuri tabuka ku yo we ni wowe insanzeho nicaranye nabitwa ngo ni abagore ba Jay Polly ariko wenda ngo ari kwihuta cyane harakajambo uhereyeho nshaka kuvuga icyo wita makosa yakoze ni ayahe w'umushinga nibyo nshaka kugira ngo ariko nyine mushaze kubitura kugira ngo wenda abagore ba Jay Polly kuvuga baze kuzamo kuko nge ndaza gushingira cyane no kuri statut wanditse uyisomeye imbere y'abanyarwanda twakomeje bari bafite impamvu baraho bari bafite icyabahurijaho urumva kuko nago wakwicara mu abantu babiri kandi urabizi byagiye bivuga kwikera yuko badacanuwaga cyangwa se batagira ute ariko kuba bwabo bahuye babipanze bafite icyabahurijaho nago Sharifa yajya gufata umwanya we cyangwa se Fifi ngo afata umwanya baze bahurira ahantu nta kintu kiboje cyangwa se nta kintu baje kugira ute kuganiraho uwo rero witwa ngo ni umuvandimwe wa The Ben cyangwa se Green P yaje adusangaho ariko ayageze ute yasinze kwako amakuru naje kumenya yuko nuko yari yaraye mu kabari kuvuga amazina yako ntabwo ari ngombwa kukamama cyangwa se kukavuga nuko yari yasinze kandi ibintu byagaragariraga amaso abahamya wo kuba natanga cyangwa se babihamya ntawe wabihamye kwako nawe waramubonye ageze aho ikintu cyabayeho cya mbere nuko yakubise amaso witwa Sharifa nubwo ubona ko atangaye ariko mbere yo kugira ngo aze agihinguka mu modoka iri kumwe n'undi mutipe witwa Sharifa yavuze ngo ese uriya mujama nitwaje ni wowe waje kureba nizere ko atari njye aje kureba ariko muhiburetse gato kugira ngo uze gukomeza tujyandane neza n'abadukurikiye ikiganiro baze kumva aho byagiye bihurira nuko akihagira cyangwa se Green Pa hagira ikigaragara ko mufitanye amasinde cyangwa se agufiteho ikibazo mu buryo mwe no kuvuga ngo ntabwo musanzwe muziranye kimwe mu bibazo bya mbere tuziranye mu kwako ngewe ntabwo ndi umuhanzi sibyo ngenda koresha amagambo yakoresheje hanyuma uza ubyurasobanura abantu baza gukurikira yego we akikubona kihagira kukere we wa mbere agize ikibazo akavuga ngo nizere ko hano nta makamera hari cyane kare wo yarazi cyane icyo nacyo ni ikibazo yakwibaza cyangwa se ubwe yawenda yagiraho wenda nkienda nkino cyane cyane ko niba arabonye hari umuntu ushobora kuba afite imashini kandi abona wenda bashaka ko wenda afite imashini yo gukora ibindi akitse wenda ko turi abanyamakuru sinzi niba asanzwe nzi kuba kuzi nari ngombwa no kumenya ngiye kuba kuzi impamvu natangiye n'introduce ikiganiro mvuga ngo ujye ukunda gukoraho abantu inoza amaperereza cyangwa se amaoperasiyo uko nshi babivuga nagira ngo nze kubihuza n'aka kantu kuba yarahageze mu bantu mwayi mwicaranye sinzi ntago ari ngombwa ko tubagaruka amazina bose bari bahari ariko kuba ari we yagize uduta akavuga ngo aha hantu hashobora kuba hari abanyamakuru cyangwa se abantu bateze amakamera n'iki ni wowe wa mbere yabanje kugiraho dute ese icyo ni ikibazo cya mbere yabanje kukugira umusambwe mufitanye ibihe ibibazo nta kibazo cyane ko nawe no mu bintu wanditse n'amagambo akakaye wagaragaje nk'aho wagira ngo wari umufite amakuru runaka ariko aka kanya ushaka kugira ngo tugaragarize ni ikihe kibazo mu by'ukuri ufitanye na jewe na Green nta kibazo na kimwe dufitanye kwako nta nubwo navuga ngo ni generation yanjye cyangwa se ngo nkugere runaka wenda twarakoranye cyangwa se twagize n'ubwami twe tunahuye amaso ku maso nta nkuru se waba warigeze ndumukoraho cyangwa waramuvuzeho akaba ari bimwe mu bintu wenda yaba yarashingiye yanagusambire nicaye gutya ku ntebe ndi kuvuga umuntu w'umuhanzi benshi turaziranye nshobora kuba nazaga mutaka ibyo nshobora kuza namuvugaho ibibi ariko ntabwo ari umwanya ngiye njya ngira mu buzima bwanjye wo kuza kwicara kugira ngo mvuge ku muntu niyo mpamvu ngo ubwiye ngo ibi bishobora kuba ari ubwa mbere mbikoze ariko mbikoze mu rwego kugira ngo mucyahe nimara kumucyaha nawe ubwo azicare nawe ubwo yitekerezeho mbese azishakira umwanzuro reka mbivuge mu rukani ngiye kuvuga nyine mbivuga ibintu uko biri byose ku murongo akihagera njye nari niturije ndaho ndi kuganira nabo twazanye kwa kuwe niba yaraje kandi niba n'umuntu tutaziranye kandi akaba aziranye n'izo famiye ebyiri banaziranye mbere y'uko nyimenyana nazo bari bafite byinshi byo kuganira ariko wabonaga ko muri ako kaziga muri bose usibye uwitwa ngo ni mushiki we wari uri aho ntagavugana n'umwe na Sharifa kwako Sharifa ubwo yavanye ijambo mu kanwa aramubwira ngo blonda kwanga rero we none nk'umunyamakuru we babonetse se nge nikubwira ibintu byabaye nge ntago nari nzi kwako ari Sharifa we yibwire Green Pa ari Sharifa n'ubwa mbere nabo twari duhuye gutya
kwa kunsabwe muzi ariko ushobora kuba twaruye ariko tutari hafi uretse gato ya kubantu badukurikiye Sharifa no wahoza ari umugore wa numugore wa kabiri wa Jay Polly ubwe yibwire Green P ngo ndakwanga ndakwanga wowe muri statement wanditse ugaragaza ko Green P yavuze ko yikurura cyangwa avuga ko ari umugore uri kugiye hutishe ngo nukanisha kuyitwara ku kantu ku kandi kugera ngo ndajya nuza kuyihuza abantu baze kumva intandaro yaya aha we yaramubwiye ati bro niba mutaritaye kumenya umuryango w'iwacu cyangwa se ngo mwite ku muryango wanyu ubwo we yavugaga ko bagombaganye abo bitwa ko baririmbanye n'umugabo bari genganye n'iri nka genge y'umugabo kandi bari inshuti n'umugabo ikaka ku mugabo igihe cyose yajyaga no mu biganiro avuga ati Green ni bro wanje na maraso yanje Bulldog nawe na maraso yanje nubwo hataza wenda akantu ko gushwana katabura ariko bariya niki na ba homeboys banje urumva umugore ubwe avana amagambo amubwira ati ronjewe ndakwanga bitewe nuko mutigeze mukunda umuryango kandi mwarajyaga mutubeshya kera mutubwira yuko muri umuryango akorwa n'isoni araceceka nari nicaye aho narumvaga nk'uko twe kumunyamakuru nyine wari uri kuri recording oya njye mba numva komeza ndaza kugenerega nkubwire baza guhura komeza arakomeza Green atari ko twe twaraburanye none ubona ko washize imyaka bro itari munsi nibura nk'itanu banabonanye nago ndaza kuvuga utuntu twose ariko niba waragerageje kugira ngo wenda unamumenye nshaka kugira ngo niba kanukanya nankurikiye cyangwa asaze kubyumva ijambo mushaka kwa mwarabwiye umuntu bita Sharifa ku munsi wo gushyingura naryo murarize wari mubwiye ni muri yo gengo nago nshaka kumumentioning izina rye ariko naryo ryaravuzwe kandi naryo uyu munsi rikimu babaje ariko nago yavuzwe na Green ko Green nago yarahari baburetse se njye ndakubwiye ngo umuntu ngiye nshaka kugira ngo muvuge neza muvuga kuva kuki kunangiriro ikintu cyakurikiyeho nuko yitwa Green yakomeje kugira isoni ari kurebwa mbese kubera ikimwaro cy'ibyo ashobora kuba yarakoze ese niba umwana wa Jay Polly ashobora kuba yajya kugora duwetinga ntiyahageze uwa Sharifa nawe arashobora kuba wenda yagiye no gufata wenda birote ntiyahageze wenda sinzi ko nabyita ntabwo biri mu nshingano zo kuba wenda yahagera ariko wenda nko kwigaragaza nko wenda nka nk'umuntu wabanye na se cyane wenda umwana bamwe kwa kuba ari abana ni abamarayika yego urumva abana babita ko umwana azakura bizukura umuntu yari inshuti na papa we kwa ku mwana no kugira ngo akure avuga ngo runaka yari inshuti na papa niwe umuntu baririmbanye ni we umuntu gute ariko akaba atamubona hafi ayo ari nawe ashobora kwibaza rega abana bamaze gukura niba barabunkigano twakoranye bwa bwose ura mwana ntago wamubwira ngo ufata uko kugushyire mu mbabura kandi abona kigomba kumutwika ariko amagambo ashobora kuba babaje cyangwa se waganire nayo ndaza kugera ku byanjye nuko uwitwa Sharifa yamubwije ukuri amwibutsa ibihe bitari byiza banyuzemo cyane cyane ko yaramukatira amubwira ati uri buka umunsi nk'usohora iwanjye kabeza asohora Green ati nabyo byari bivuye kuki ku bugoryi bwawe niryo jambo yakoresheje naje kubona Sharifa ko avugisha ukuri wowe uteza amatwi nk'umwe abantu mudukurikiye mwibwo kumva hari yicaye umunyamakuru ari kumva cecetse urumva ibyo byavuyeho niba Green ubwe yarabonye akavuga ati aba bantu bari hano bashaka kuba arimo kumva ino situation kandi bageze ute akajya avuga ngo ariko ngo wahijeje ibyo bivaho tuza kubwira Sharifa amubwira ati rero ibyo bintu byanyu ndumva ari ishu zanyu ku giti cyanyu muzashaka kanya cyangwa se niba mugomba no guhindura na table mugene mushakani mubiganirira ibyo bintu bive mu ki murimo kutwangiriza iki vibe zacu barabitwemerera birarangira ariko ukabona yuko uwitwa Green agikomeje kugira ute kwataka uwitwa Sharifa umugore wa Jay Polly muto uzi jambo rite nakwita ngo ritari ryiza yagaragara cyangwa se nabonye mvuga ati uyu mujama ngomba no kumunenga uzi gufata nakwita ko ari umugore nakwita ko ari umugore wa mukuru we urumva buriya Jay navuga ko ari nka mukuru we ubu ni ukayimubwira ngo wabaye mwiza ngo dore ngo wazanye ngo naburi
ariko wenda baburetse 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 rusekizi mbabarira ngo wabaye mwiza ngo dore ngo wazanye ngo naburi ngo sha ngo wazanye na nyashi mwana ngo urabona ukuntu ngo usige ngo nateye neza ariko rero ubundi muze kunca mu ijambo abantu twanga batubwiza ukuri ariko ubundi ngo wari ukwiranye nanjye muhire urumva muhire abanyarwanda tugira ikintu kimwe twanga oya buretse buri yabaye abaye aje kuba yarabaye mubi cyara hindutse ndakaba umuntu nyine kuba mu bintu bakabimubwira nabwo byamwaba sibyo ariko ushaka kubivuga mu mvugo nyine igize igaragaza ijoro ushaka kuza ngakubwira atari ku Gilbert ariko yari kwigura reka njye nkubwira impamvu yari ari kwigura niba umugore yaratangiye amukatira kiza batara navugana ibintu byinshi akamubwira ati ndakwanga ibiki nibiki hari igihe uburyo uri ngo kuryoshya umuntu kamugarura mu muryango muhite muheza nkuko aravuze ngo heza agatangira kwigira utuntu twiza kumutaka ibyo byari byo kugira ute kumutereta Umunyamakuru wicaye warabyumvaga neza. Narabyumva neza niba ibintu nago nabyumvaga n'abirebaga. Wumvaga to avugira mukumva. Njye ndumva neza ndanabona. Eh. Uraceceka ntahantu wari wavuga. Kubera ko iyo situation cyangwa se iyo famiye na kintu nari kujya kwivuga nakuntu nari kwataka mu bari abantu bose kwako sindi mukuru abo sindi musaza wabo. Ntuzi nibyo bapfijana ku ijana. Nago nari imara ibyo gihe bapfuye amusohora mu nzu izo byo ni ibintu byose byabereye cyangwa se numvi yawo. Ariko byateye inde ifite ina uwitwa ko byakorewe. Yego. Karamubwira ngo nago ngo ubundi ngo ngiye twari dukwiranye ngo kwa ko ngo we nguri type yanjye urumva ku mugore witwa ngo ni umuntu wa mukuru wawe urumva still umunyamakuru yicaye ari gutega amatwi yiyumvira situation iri kubaho nje narabyumvaga mu matwi yanjye ariko nyine nkakomeza kumva nkumva chama nanjye inzoga zikoresha gutya kandi burya reka mbwize ukuri bajya bavuga burya ngo Nginzoga ni imfura ngo kandi ngo zinyobwa ni imfura ariko nari umuntu nginzoga ugasanga zimukoresheje bitari kandi mwikura mu icupa ariko gukura mu bagabo ariko gukura mu bagabo ibyo nabyo turaza kubigeraho yego nyuma kera kabaye koko ngiye kumva ndavambwira ngo ariko bebe ngubundi ngushaka koko ngo nzagukora iki ngo ubone yuko ngo basi ngo ngiye ngukunda ngo nanakugira n'umugore Stila rekubwira Sharifa ka Sharifa amubwiye kamwe. Iyo yamaze gutuza ya mwezi ko twambwiye ati watuje we ukakomeza kumureka kivugira ibyo ashaka. Ngo kuri mwiza kandi ngo dukwiranye ngo wazagize. Noneho uzi ikintu uzi Sharifa uzi ikintu yamusubije. Ariko sha naho yarasebye. Yaramubwiye. Ngo guri ngo nkubwire. Ngo sinzi ngo ikintu nakubwira wari cyo ngo nagurire vo yanjye ngo kwera ko ngo uyu munsi niba ngigenda ndimo kugenda mu modoka wowe ukabutegana moto ngo ntago twakagumye kuba tunavugana izi ikintu rutipe cyamubayeho yubitse umutwe mu maguru uriya mugore niba wenda udufaranga twenda yabonye cyangwa se uriya mwana niwo mu bakire wenda yabonye inzu wenda maze kubona inzu ashishikije udufaranga hagari ngo mwabwo tujye kumenya muri detail ya amafaranga akwibyo nibye cyari cyane ko yaranamukati yarabumbwira ati amafaranga kubona yabonanga guri modoka ntago bikorera kugira ngo uzamenye wo nayikuye ntako kuza kukundira cyangwa suri unyubahuka nguwe ngo nge nakubera umugore ntako umugore gute tutari mu kiciro kimwe wowe ese muhiye wenda kugira ngo itukomeze ko atangiye uvuga ko nubundi aza yaje yasinze ubona ko ameze nk'umuntu utameze neza kuki mutayafashe nk'ayo inzoga cyane ko Sharifa wumva yafitanye amateka na Grini yari no kumucyurira amubwira ibintu byose bibi bagiye banyuramo mwumva nk'umunyamakuru kuki wowe ibyo utabyumvishe na nk'ayo inzoga uvuga ati yanasinze kuki tutabyita ubuse we ejo akoze ikiganiro akavuga ati ngiye nibyo bintu ahubwo nta nibyo nibuka ko navuze cecekere nakanwa se kari kari umuntu uza ku buryo wenda ni robo bari barimo gukoresha kuri mashine wenda ngo bayibwire amagambo igomba kuvuga turashaka kureba ibyo bintu bihuza nawe cyane ko abantu badukurikiye bumvishe ko we wari wicecekere ndaza kubigeraho ibyo narabyumvishe binababaje Sharifa arahaguruka agiye kugenda harya ubwo ni muno babyita ko ari mu kazi wese umugore muto n'umukuru baba bafitanye isano twikomereze pfa kuba bombere bahari ubwo umugore mukuru niwe umbwiye ati rero wo kugenda kwaki cyaduhurije hano ntago kiragisoza ahubwo twasaba iki uyu kugira ngo cyane ko yaranabinjira atarari muri gahunda kutubangamira twikomereze iki ibyacu ubwo icyakurikiyeho hari umugabo nashaka kuza kuvuga mu izina
waje afata uwitwa Green amujyana ku ruhande ahubwo ati rero reka bino bintu bano bantu nago wundi nago waje umwazanye waje basanga ngwino twikinira kabiyari twe twiterera story nuko yagiye ibirori byacu babirakomeje hadashize akanya uwitwa Zeo Trap baraje ahamagawe n'uwo mutipe wari uri kumwe nande na Green barimo gukina BR akiza bizewe dusanga tuzanye mu buryo umwe cyangwa ubundi yaraje aricara dutera story twumva music aho twumva music noneho Green uno yaje kugaruka sanga no bize wamaze kugeraho haramubira imwe binyine by'igisana nyina mbwa ati bro bimeze bite nyine baganira ibyo baganira nabyo mbizi kwako bari hakurya yanjye abaragarutse akigaruka ngiye kumva numva akajya avuga ngo bro ngo uramuniga mwana ngo umukanda nzuge ngo numukanda nzuge imana ngo muri umukanda nzuge imana ngo mumureke ngo numukanda nzuge avuga nde avuga nge aha ndamureke ngo rero ngo umva se yarasindutse baretse gato yatugendane ko yabana badukurike babyumve scenario yose yabaye hagati we na Sharif ntabwo yigeze amenya neza ko uhica birashoboka ko haratari yana kubonye ahubwo yaje kwisama yisanga ko ibintu byose byabereye aho hari umunyamakuru hica invisible ku buryo nishyano singara ngiye rego ngundi kugendera kuri scenario kugira ngo udukurike yumve kuba yaragarutse none agatangira kukwibasira yashingiye kuki kowe twe wari uhicaye kandi nta nubwo yigeze uhindupanga mu cyane cyane yabonye yuko ndaho nsankaho na opposition nimwe ndimo ariko akabona yuko byo byose niba nageze aho yafashe niba nageze aho njyewe nashaka kuba ndi kumwe nabo ariko nago nzi icya nyine nagaze impamvu itumye ndaho kwa kunyina kubwiye yuko nge twari tumaze kuva hehe muri celebration cyangwa se muri graduation y'umwana abana babo bahorejwe hehe gukina abana babiza abana bakumburanye kandi nabana bose bafitanye isano bagomba kujya mu byabana ubwo nibyo bakuru nabo bakajya mu byabo bakongera kuza guhura buri wese yongera atahi wabundi yongera itahi wabo ibyo byo ni ibintu bisanzwe birazwe hono akomeza none uhashize akanya ntumva ari kujya avuga ngo kirakiniga mwana ngo ni gipede mu kireke ariko arahara ari gusimbuka baburetse ngo kirakiniga ni gipede mu kireke agikomeje kuvuga gutyo nawe baniga bose baraza ono kaba yabaye nka parite byira ahantu hamwe akajya afata bazo bose nawe bari kumwe akajya abwira umwana ngo cyakiniga mu mukireke ngo ni igipede ngo cyane abimbwiye none nibaza ese umuntu utangiye kumurabika mu buryo bumwe bungana gutya kandi simuzi yaje ansangaho ntacyo dupfana na kimwe ubundi aranshaka buri gihe arakana nshaka kukubaza gato kugira ngo dukomeze urajumbaze nibwo nahise mubwira ndamubwira atari ku bro ubundi ndakuzi none uhita ambwira ngo nkumenye bimarira iki nanjye ndamubwira ngo nanjye sinshaka kumenya sinshaka no kumenya ubundi wowe urinde wowe ubundi nkumenye ubundi urinde ukora iki ngo reka mwana ngo ni gute se ngo wabutana ndamubwira ati sinkuzi sinshaka no kukumenya yatoriye ikitutsi aranuka sinshaka kugisubiramo nanjye ndakimutuka cyane ko nawe utari wanyweye amazi oya suva ngo nena ngo yamaze oya ngiye turaza kubihuza ubwo nawe ni ukuvuga ngo nawe erega buryo umuntu yanyweye utanyweye tandukanye ni bibiri tandukanye mwese zari ziri hejuru erega muhire ntabwo nshaka kutuza kweshya abanyarwanda nge narabirebaga nari ndaho hafi nuko nakuretse kugira ngo ujyane ikiganiro mu buryo bwa nanjye kugucarenjinga ntabwo mwese mwe mwanyweye amazi nubwo byagaragaye ko yakwatatse nta kintu upfuye ariko nakomeje kubwira abantu ngo ibintu byose byabaye mwibuke ko muhire yari yicaye ari kubyumva ubundi mwe yaje kwisanga ibyabaye cyangwa se byavuzwe n'ubundi bizisanga rega tujye tureka kubeshya abanyarwanda n'ubundi ibintu byari buzajya imbere ya kamera kabone niyo mutari busirire ahubwo ko yari yasandaye agatangira kukwita ibyo bintu nuko yari amaze kubona neza ko hari ijwi ry'umunyamakuru ry'icaro ryumvishije senariyo z'ibintu byabereye cyangwa se bitari ngombwa akagomba kumenya ushaka ko nuza ni kumuvuga byananira kumuvuga byamunaniye kuba namuvuga nazanye n'ibyo wenda ibyo byabaye muri ako kanya uracyakomeza ndacyafite byinshi byo gukubaza ngaho komeza nshaka nkubwira ibyo kuva mu Rwanda ajya Dubai uko byagenze
ibyo byo ntawe utabize kuba yagiye kwandavura inahabe maze kumufatira mu byabwenge maze gufunga igihe kingana cyane ko nenda namakuru twa Sharifa nibyo nibi ibyo nibi yamurenganyaga mwakomeje kugaruka ngo yamaze imyaka 2 n'ameza ngahe yamaze muri ha Dubai hariya arishwa yambikwa nta bushobozi yarafite mu kugaruka n'umuryango na The Ben byose byose amakuru umuntu yaza akavuga akicara na Karundo ubundi wayavuze urumva kubagarutse mu Rwanda yaragiye twanatoya kabiri tu yari umuntu gusubira ku murongo ibyo byo si ibyo twavuga eh kuba yaraje no The Ben ubwo twakoranye ikiganiro tumubaza ngo ese ndiri mugomba gukorana na murumuna wawe cyangwa se kurabo niba mutarakorana n'umunsi n'umwe cyangwa se utaramweza kurabo kandi uyu munsi hari urwego maze kujya ruri international kandi murumuna wawe yirwa hehe hano za Kabeza aho ndumva makuru yafite urumva meshe eh iyo ndirimbo bizaza ryari iyo ndirimbo n'ubu niraza kandi bavakuye nibwo niba araheze muri machine bazahubwo bazamikira cyo kugira ngo nshaka uburyo iyo machine tuyigite iyo prodingira oya nagaru ku ya prodinga n'uzuki ndirimbo tuzakura recover nyirubwiye proje zagaruka icyo ako kazi nzakipanga urumva kandi mwabagabo mwari niba uyu munsi rigi imitwe yanyu bazayikwitira mu ibintu mwigize byo guhakinga mukinjira aba niba uyu munsi ko yagera mu Rwanda ndaza gusaba jado kugira ngo fate ifoto akigiye na mu Rwanda ono afate ni foto y'uyu munsi ni gute ugira mu Rwanda kandi uzi neza ko mu Rwanda nabi ibiryo birahari tubayeho neza tunywa amazi meza tugize ute usanga uri kunanuka mu kwezi kandi utabuze icyo kurya ubu bya byagenze rega makuru yafite biraza kuhuza n'ibibazo mufitanye ibyo tubireke ibyo ndi kubwira ibintu byose umuntu ashaka kuba bayaza akijana karundura cyangwa se akavugaho sinjya ndi imboga kandi urabizi kandi ibyo byose ndabizi ayo makuru yamufiteho ndabizi neza inzu y'igahanga kodesha aka kanya ni uyishyura The Ben kuba ibyo byose abifata amafaranga buri kintu kinabikoreshamo cyangwa ya buri bindi bintu akora ibyo se n'iyo twaza tukicaramo cyangwa se tukavugamo wa mugabo rewe waramusembuye mutemuje gukurumva umufite amakuru reka nkwereke kandi nawe ashobora kuba azi neza ko yamakuru yamufiteho cyane kuri uko yatubwira nubwo akomeje kugera avuga ngo kugira ngo zabe serious cyangwa se ngo azafate icyemezo cyo kugira ngo abe umugabo nayo yitwa umugabo ngo agomba kuzakura ngo azagomba kuzakora ngo ubukwe sinzi nyamureka ashaka kubabwira yuko mu kwezi kwa 12 nyine ngo ni rwo agomba kuzakora ubukwe ubwo niba buzaba nyine reka tubutegeze tuzabubone njye mwifurije ubukwe bwiza tariki 23 z'ukwezi kwa 12 ngo nibwo azakora ubukwe ayo makuru n'amakuru agomba kungira mu matwi ariko nk'abanuje ibyo se ibintu naza ngavugaho si ibintu byiza si wabyishimira cyane cyane ariko bajya bavuga yuko umugabo wese ngo ugiye kuba serious ngo agomba kuba afite umugore ngo afite umuryango nibwo agira inshingano uyu munsi rero niba nta nshingano ufite niyo mpamvu ku muhanda nyine usanga twicaranye tukakuvuga hari ijambo ejo mundi DJ Brian yavuze aravuga ati reka nkubwize ukuri niba waraje kuri uyu muhanda warizanye ukaza muri showbiz reka bajye bakuvuga nyine kuko warizanye nta muntu ugeze gufata ngo gushyira mu kiziriko ngo akuzane kuri uyu muhanda niba waraje kuri uyu muhanda rero icara yurute icara bakote ibyo ngiye birirwa banshije by'iki bindirimbo ya Bruce Melody ngo bango naribye ibyo byose isinkuru ishaje ariko n'uyu munsi yo nkuru yarimbira abanyarwanda warayibye ibyo se nibizwe ariko warayibye narayibye se ngende ubujura mfite ibyemezo by'abujura warayibye warayaprodinze atari ya warayaprodinze ku muhanda waprodinge internet se waprodinze ndirimbo atari ya wese nibahita mu copyright ku ndirimbo ye waprodinga ko mfite izindi iyo muhanzi mwaprodinge ndirimbo mbere yiwe ya yaprodinze mu copyright tuvuga ibintu tuvuye mu buryo bwabyo Uya nubwenge wamurushije aka kanya ku banyarwanda bamuhereza amakuru abageze uko kano kanya ariko wibande kuri green aka kanya ni yasohotse indirimbo ya AB Godwin yego gufata AB ejo ndi AB navuye mu buroko ni yari uburoko azira gukoresha drone mu buryo butemewe n'amategeko yego ni yagarutse kuri iki kibuga n'ubundi akongera kiyubaka ariko se niba arimo kwiyubaka akageza atangiye gukora amakorabo mani gukora video birahenda agatanye gukora kuri Abejo bundi yasoye indirimbo na misi irenga 3 ishize irimo ama Jide Braka nawe hamwe n'uri yango n'urango ni Green Pi ne Green Pi wica ku ruhande urumva uzi ibintu byabaye njye nkubwira ni ibintu ushaka kubutazi ushaka kuza tukica tukavuga ariko usibye ko njye mvuga umuntu ushaka kuba gize ute nawe yansembuye nawe nyamvuga umuntu mu buryo umwe cyangwa ubundi njye niyo mpamvu nafashe umwanzuro avuga ati bano bajama rero
nta bitanu ngiye kumusanga azabimereze niyangura inkweto yo kwambara na cape number noza nkuvuge dukomeze dukore showbiz aka kigaragara abanyarwanda badukurikiye n'ukugira ni pi kuba yarakubonye akakwikanga cyangwa sakakura ibyo tubirekana tugendeye ku magambo yose uri kuvuga ni pi we muraziranye wari umufiteho namakuru menshi ahubwo we yisanze ku mwandiko cyangwa ku makuru mufite uharandi bakongeye uramuzi kandi ubizi neza akaba ni gahanga mu nzu yishyirwa na DB avuka kabeza njye mvuka hehe ariko urabizi ka bigahanga abigahanga ese nese babamwishyura uzi n'uburyo abayo inzu se bamwishyura si DB kandi uri umunyamakuru amakuru rega mwana amakuru n'ese nyirumvuta mufite amakuru n'ese uri gutazakwishimira kandi wamenye na yanda tari bumwe kwikiza ubahisha umwotsi nyine amakuru wamenye aho ngaho yiwe na Sharifa nta kuntu nayo tari bwongeye mu yufite kuko niyo mpamvu yakurakariye iyo mpamvu yandakariye yego cyane ko wese umenye ibindi byiyongera ku byo waruzi kandi udashaka kubireka umugabo w'imyaka nk'iya Green P urumva ubwe afata icupa kari batura mu kabari kubwa imana cyangwa se kubwo sinavuga ko nge nacyo ndi cyo ku mana ubwo imana ashaka kubwa inkunda we umuntu ufata icupa mu kabari akaritera umuntu cyakora baragukijije reka nkubaza akantu kamwe utaza kunca mu ijambo gatuma mbyibagirwa bro uzu umuntu ufata icupa mu kabari akagutera icupa ese muhire kankubaze ajya ibyo nyine bigisica iyo umuntu azamwira utoki rurerure ku bantu tubiziranyeho abashatse kuvuga ngo iki bantu biza ko kandi bangwiza ukuri ntaba gutse yewe nago nababajwe niwe nda ni ibintu ariko nababajwe n'ibintu ejo ari gukora azi neza buretse waya buretse utaza kunchabira winchabiranya urumunyamakuru ndabizi washaka gukwepa nakubaje ngo iyo umuntu azamuye agatoki karekare agatunga mugenzi aba ari kumushima cyangwa ari kumutuka aka izindi zibazireba nde oya navuze rumwe ruzamuye aba ari kugutuka cyangwa ari kugushimageza kugira ngo nkumvishe uko nawe wamwinjiye mu mutwe namwinjiyemo gute wamwinjiyemo mutwe yazamuye agatoki karekare uravuga ngo ngako gatoki kare ngo ukazamure ngo nikagufiye we yahita abyumvamo ibindi ibyo bintu ntabwo byabaye se nese nafite intoki nde nese tunganya intoki nese ubutwazi afite iki afite iki njye mfite intoki ndende wenye nafite afite ngufiye yarazamuye ubangira uvuga ngo iki nese njye namubwiye ibyo mbona fizika arabyareza urongera uvuga ngo nongera agira ate ndakazamure turebe ntabwo ni nkanye agatoki kagufiye nese yama iki icyo bita faka gutera umugabo mugenzi ubwa mugenzi nese si warubikoze kuri urwo rwego si warubikoze oya warazamuye agatoki eh ari kumereza uramubwira ati niga ndamubwira ati bro njye nabona agatoki gato ndabona tunyera ukazamure ndebe yako gatoki gato ayo njye akazamura ambwira ro bro ufite gato mbere yuko ajya kukazamura namwiretse urwanje mbere yuko ajya kukazamura byagenda ute eh nabwo rwo azamura umujinya ngo uramusuzugure ese we ese jade byo nibyumvikana umuntu azamuye gato ese kazamure ture zira yuko afite ino kino kubwo ushaka kujya mu bindi nk'abantu mwe oya reka tuvuge uko biri reka tuvuge uko biri reka tuvuge uko biri usha ku ruhande nakuye ngo uyu munsi ngenda binjira ku mwese narabirebaga nubwo ngo Green yababajwe nuko uvuze ngo afite agatoki gatoya abyanareza mu buryo bundi urimo kubisensi nago ndi kubisensi ngandi gutindi kubisensizingo mu kubundi buryo uravuze ngo yaguteye vide sibyo ariko nawe ubwe buretse se kimwe mu bintu byamubabaje nanabikubwire impamvu navuze ngo nawe ntago rero nkuye amazi ntago nawe wavuze ngo afite agatoki gatoya icyo ugambiriye none se ngo wamurakaje mu buryo bwo kumwereka ko uzamuye rugiye gukora iki nyine yaye kugutoka yari kunuka aha ariko wowe ubyanariza gute buretse yewe yaruzamuye yabibonye ate ariko banza ariko nawe ujye ukoresha common sense yes yararuzamuye yego amaze kuruzamura ndamubwira bro ntago ndebye neza eh ni gato ndamubwira ntago ndebye neza ongera onyereke turebe ongera arongera uzamura bwa kabiri ndamubwira bro ako gatoki kawe ni gatoya ubwo abakuri iki kigare yo nyine bumvisha icyamubabaje kigatuma nakuririza ibyo byose ntende nibyo gutekereza naga ari byo ndi gutekereza naga ari byo ndi gutekereza yewe narinungwe nino kiza ukuntu zireshya reka nkubwire kugira ngo dukomeze ajya ngo okay naza zongere buretse nkwereka ajya guhaguruka aho yarari agenda ajyanye na Sharifa kugira n'abantu babyumve kuko Sharifa nawe yaje no kumushyira mu modoka aramusohokana yagiye yitotoma ngo uramusuzugura ngo uvuga ko afite akantu gato kandi ako kantu gato uri kuvugana uri kukita urutoki ngo yarakweretse ni gute umugabo mugenzi wawe wanariza ubugabo bwa mugenzi wawe kaganeza mu gatoki yewe nange nibyo nakubajije ngo kuba yarifashe ku giti cye kwifata ibaze kwifata akazamura gatoki katari kumbwira ibyiza
noneho ariko nk'abantu dukurikira ibintu karagatoki gasompe cyo gutukana wewe kuki wakanareje karigatoki cyitwa duvite nuza wamututse muri discipline nyine umugaraga level of understanding standukanye urumva ufite imye nyine kwakira ibintu nyine kugira ngo ubyakire mutwe uburyo butandukanye kosho kuba nagutuka nubone ko nkututse cyangwa se ukabifata nkaho nagututse ariko hari igihe nshobora kugutuka ugasangura rakaye kwa ko nkututse njewe yazamuye agatoki ni yanyifuriza akabonye njewe ikintu cyanungwe nibyo naweze nkubwira nabwa ngo yanyeretse agatoki njewe ubwo ndatungurwa nagumwe ubona kare gato ubwo ufite intoki zingana gutyo eh ndamubwira mana ongera uzamu abaye nawe adafite ubwenge cyangwa asaba yatekereza yari guhisha intoki za ariko yarongera uzamura bwa kabiri biriwe mu bintu byahuje nabyo ravuga ngo uyu muntu ashaka ko ari pete mu kinyamupfura kiza rwose namusuzugwe namubwira ati bro ufite agatoki gatoya ari kumwe n'umukobwa mukanya ari kubwira amagambo ngo niwe bakaye baberanye barabanye yanyoye inzoga nawe ntagari tare mu mutwe urukumva ari kwanariza iki none ndamubwira ati none ahita mwanga ngo nawe ngunyereka ngo nayo ngunyereka kawe nange ndakamwereka agatoki agatoki muri kwerekana udutoki mukabari mwanwe y'inzo oya nese mukabari ni habamo nashi kuki utavuga ngo nayo ndi kunywa amazi oya ngerega nari impa ntabwo ngiye ndibuze kweshya hari sanga izisho kigaragara nuko utari wana haya hari kumanwa ntabwo hari ninjo nge nahageze sanga we yaje sanga we yaje nyuma yawe pe kandi wageze akirikare ntabwo mbiza we yari yara cyo nzi nuko yaje yanyweye byo ntabwo yaje ari so yumenye impamvu umenye iki bitera bro urumva ariko cyane ko mwatangiye kwerekana ishyo dutoki twanyu kurutungana sha ibyo ntoki byo ubiye kubikasa kurikora kujya biri mu bintu byamubabaje muhire wibica ku ruhande kuko icyo giye wena wowe ntago wabitinzeho ngo urebe iki mubabaje ariko kuba waramubwiye ayo magambo hicaye n'umugore n'abagore aho ngaho kandi wavuze ko ari amagambo amwe yagiye agaruka habavuga ubu byanarizinga byanarisinze gute oya nje na nje naramubangamiye se waranamubangamiye ahubwo birenze gute se umuntu agutunguruza cyangwa ngo ni ruto kandi warubonye kuki utabigumanye se ngo umenye ko warubonye ko rutubyiwe none se intoki z'umuntu nibyo urimo gushaka kuvuga bitandukanye we nibyo yabonye rega nuko wowe iyo ni imitekerezo y'umuntu yes we niko yabyumvise rero nibyo rero niyo mpamvu ikiganiro nyine zinakwatanye n'abantu bafite ibirenge binini ngo babafite iki cyangwa n'abafite ibirenge bito uri muri makeya tudaciye ku ruhande akuzamara ku gatoki nago akabonye mbere yuko umusubirishamo ngo kazamara ngo akabonye bro reka mubwize ukuri ngiye byaranunguye nyine tu nago rero akabonye njewe nago njewe se reka mubwize ukuri burangiye ku runeye nkubwe ni impamvu uri hari principe nkunda kugenderaho cyane ni ibintu byambayeho kandi ndanabihanirwa yego umunsi umwe nigeze ijya ku ishuri ni amateka ngiye kubwira mu buryo buri samari ngeze ku ishuri umunyeshuri aranuka amaze kunuka ndamubwira ati ntago numvishe kunutse ongera unuke bwa kabiri nkureka ibintu nkukorera akinuka bwa kabiri nahise mwahuka ndamukubita maze kumukubita ndataha ngeze mu rugo wa mwana nakubise bazi wacu baza gutanga raporo mvuga ati umuhungu wanyu yadukubitiye umwana ngo kwakuye mututse mere yarambwiye ati uyu muntu yagututse ati ndavuga ati yanduse nyine ubwo ndikarakase mwe byabana nyine bizuye umwana uburi umwana mama yahise ambwira ati jya hasi ubwo se ubwo ni ukujya hasi nagiye kumva numva nge nageze hasi umva yankubise ikintu kitwa ngo umutego nageze hasi kare bro yarankubise arankubita uzi ijambo yambwiye n'uyu munsi nyigenderaho yarambwiye ngo niba koko niba wowe wamukubise wowe igitutsi yagututse kiri hehe ngo mbona ntacyo cyagukomerekeje muri make rero we na green mwese nta numwe wigeze usagarira urundi cyane ko we ibyo uburyo aje kwatakamo n'uburyo nawe wagiye wanariza ibyiwe nibyo nakubwiye ngo level of understanding ibintu niyo yabaye nye kuri we kwa kongera mubwiriza ngo namubwiza ngo kuri ko ibintu bihari nese ubundi ni inshingano zanjye kumenya green wari we ni inshingano zanjye akuri isibo rihe ni umudugudu akuriye umudugudu ni wabo yawe uyobora uriya ni meya wakaye karere ni executive wakaye kagari hako kumbwira ngo kubutansi bro kuzi suko ukora iki ese ndi nago muzi ese ndamuzi ari guca ku ruhande green nago muzi umuntu ari ese ndamuzi genge wowe mu star ukomeye nago muzi kandi uri mu paparazi kuva kera usa tuvuga ko nango uri umwabakoragaho kera nese indirimbo ryari wewe ndavuga ngo ndamuzi uyu uramuzi nge nago ndumufana ku ruhande nago ndumufana wewe ufana kuramuzi muzi hese
Nese ni gute umuhanzi wunda wakumenya uru munyamakuru ntumumenya uru muhanzi. Burase ni pare wanje. Huriya ni sogokuru wanje. Waramusuzuguje mane imbere y'umugore. Urumva yari yatangiye kwipanga akaza ko kumva ko uwo mugore wa Jay Polly yazaba umugore wiwe. Urangije umwanga afite agatuki gakufi. Ngiye kugutara musebeje. Ndi kujya mbwiza abantu kuri kujya nibi hari nago nzaza nkubeshyere. Ariko ubundi mbwiza ukuri. Ubundi ndakumenya ubundi umari iki? Muri makeye. Oya ariko no kumenya nakazi kawe kuko we nubundi akazi ukoreje. Inshingano zanjye ndakumenya se umari iki? Oya ntabwo ari inshingano ariko kumenya nta kibazo kirimo ahubwo ni uburyo. Ubu aka kanya ndamutse muhamagaye ni urugero. Niwe koko muzi. Wireka noneho ngugaragaze ati wambaye 2005 n'urugero. Reka nge ngaragaze ko muzi. Ariko mbwiza ukuri bro ntagahura gahanzi umunsi ushobora kuba mfite amafaranga ariko ejo nayo mfite. Nakubwira ati wampaye 1000 bumaga nka green yayama karuka ino namuhamagara baretse gato nkubwire ati itaye kuwondi aho hantu mwari mwicaye ntago ari wenyine wari uhari hari nabandi bari bahari nkuko uvuze ngo nabazeho trap baje inyo none ni kweri iki ari wowe yishyize amaka kurakarira reka ngiye mbikubwire none impamvu nyine reka mbikubwire kugira ubyumve watangiye uvuga ngo ntago muzi uduha amakuru uba ndi umukanda nzugi nyine ubwo niko wabibona kugaze ko nubundi uri umutanga y'amakuru nese ngiye nigeze mubwira ko ari umukana nzu kandi wavuze ngo ntabwo muzi uduhaye ubwino bw'ubuzima bwe bwose kugera mu buragera Dubai uragara kugera gahanga uragara kugeza ngo ntabwo umuntu nese gute tamuzi yagiye Dubai se yishyuriye itike nese urumva utamuzi nyine itike ijya Dubai se arayifite nese nyine urumva utamuzi ku umuntu w'amazi muki uramuzi nyine ubaza ariko gutegerwa indege nese ubundi indege ya Dubai ubundi nanga unayibuka mbere y'amezi nibura natatu ubundi bayicira ubu yajya musemaga iyo ndege bayitegeye iyo ndege nyine bari bayitegeye green nese green ntabwo umuze green nzi neza ko ari muri umuntu wa Deben ariko uramuzi ko yitwa green none bimwe wa wundi umwe muri kumwe musiriranye n'umugabo afite agatoki gakufi cyangwa bitogosa nkabirya nyine ariko ni wawundi bavuga ngo afite agatoki gakufi yabasa ngaho mumenye ibyo nabyo nzi iby'ingufi ibi kigaragara nuko afite intoki ngufi ubwo azazi fotore zitwereke nitubona anduki intoki ndende ubunyine tuzabona urwego rwa Jay afite intoki ndende nicyo ngiye namubwiye narebye ibintu ndeba amaso ibindi rero nyamara byayo bimaze gufata indi ndende nibyo nicyo kibazo gihe umuraperi rewe yese abyanereza avuga ati uyu mutipe ni nipe ese umuntu niba afite umutwe munini niba atangiye kureba ibintu kiza umuntu akazi wanamo ngufi ya ati nabonye ibyo afite mubwira ati bro ufite ibi niko ari ukuri imodoka niba ari zino za transit zino za ama transit cyangwa se longue shashi mubwire ngo ngwino ni voiture kandi mbona ari longue shashi mani mujye muhuza ibintu mani bihuza nge narebye ibintu umuntu afite namuga ufite ibi we yumva ko ahubwo kuba mubwiye ko namusubirisha amatongero ngire ufite ubanza atabyemera eh okay ubwo abantu bagire imyumvire igize nawe ubwo ninge njya kwishira kuri kamera ngiye kuvuga umuntu ariko si byo nshaka kuvuga ariko nka green uko yitwaye imbere y'umugore wa Jay Polly si byari bikuye kubera yuko umugore wa Jay Polly ni umuntu wagomba guhereza agaciro kwako baraziranye shana inzoga namwe mwibikabiriza mama ese kumumaze kwemeza ko yari yasinze ibyo tubireke urumva niba yari yamusindiye wenda agasinduka abivuga umusaza arasara akagera ute akabuka ijambo niba ushaka kubwira umugore ngo fite buri ngo dore ngo warabyibushye ngo kandi ngizitaye ngo nizo nkunda ibyo bintu nabyo ni iki abwira umugore wahoze ari inshuti ye baririmbanaga ibaza ariko umugore witwara wagitega umujyi wa Kigali amuze ibindi byana bifite amanyashi uko karuta abirira umugore avuga ngo ngiye ngo siye mvuga n'utwana ngo tu ngo dutoye ngo tudafite nyashi ngo ngiye bro ngo ngiye nikundira ngo abana bafite nyashi ku mugore ufite agahinda nka kariya ufite umwana arimo kurera utarahereza n'ibihumbi bitanu si na ngombwa kugira ngo unamenye ko wanabimuhaye ariko we ari kukubwira ati wowe ndakwanga ntacyo umariye ntacyo umwamariye urumva umubaniye ibintu byose byabaye ko bivuze urumva umubaniye njye agahinda kuriya munsi ushobora kuza ngo abivuge cyangwa kugira mbimubwire yuko uyu munsi ntabwo yabanye neza n'umuryango wande wa Jay Polly nyine uri kumucyaha uri mucyaha kandi uri kuvuga ibyaha uri kumucyaha uyu munsi afite indirimbo zingahe ni indirimbo nahoze mvuga yanuza ya Ibi Godwin uzi ibintu byabaye kandi utamu ntabwo ngeze mbikubwira reka mbikubwira nabyo bimenye kugira ngo nyihera amakuru niyo yayo n'ubundi byo ahuriza abahanzi kugira ngo wenda akore ikintu kitwa hip hop ngira izamuke afata uyitwa Green P ajye gukodesha nuza costume zose ajye gufata ibikoresho byose Green P atashyizeho ni oya wisebanya Green P n'umuhanzi munini nese tuvuga ko Green P andirimba nta kintu kimwe yitanze umuhanzi munini afite nyine nta kintu yagitanzeho afite City Plaza oya ariko ashaka gutanga amafaranga we nayo ashaka gutanga hangahe niba udashobora kwikoreshereza neza video clip uyu munsi wakora iki gute se wumva ko indirimbo yayikoze ikaba featuring nta kintu wayitanze uyu munsi akoze video zinga muri imyaka ibiri hakumwana mwagiye mwanariza ibintu bibi nyine bifatika
amaze gukora audio singa audio ko shaka kuba ari ihenduse kurusha video ejo azaza tubwira ngo afite EP ari munza atishyura urumva sobonde wa mutubwiye ko numva umuzi aho ubikora n'esa bayishura nyine nkuko n'esa akora iki araririmba rega nari yasohoye video nshya video se nshya niye ariko yiririmbyemo yaririmbyemo se kuririmba mu kuba yafashe n'abantu n'esa views z'abantu bayireba kugira ngo harimo n'abamureba kugira ngo ujye muri video ubanze ushaka gusanga n'amazi yanyweye muri iyo video ari yo ayo AB yazanye kuri se ahubwo icyo mwapfuga twe twakibwo oya man urura muse none uzi ikintu kintu kirababaje ikibabaje nuko iriya video cyangwa se irandirimbo yari kujyamo umuntu witwa Pifura ariko ikintu cyabaye nuko uriya uwitwa ngo ni Green P yagiye gufata uwitwa Pifura aramubwira ngo Pifura ngo uriya mujinga afite ibiceri mwana ngo uzakuri iki ngo uzamuce miliyoni yo kuza muri collab ibyo ni ibintu byo kuzamura umuziki tuye tuvuga ibintu tuvuga ibindi mpande kandi uwo muntu ntago umuzi inde kandi uwo muntu wavuze ibyo ntago uwo umuzi ntago mba muzi ese ndi kuvuga ibintu bidahari we yafashe uwitwa Pifura kugira ngo asagweze miliyoni AB afite amafaranga wowe rero nabizi se reka ronge nkubwire impamvu nakwicaje imbere ya kamera hey. Uri umupaparazi ukurura amakuru y'abantu kayahisha ariko abantu babizi ko yafite Green P impamvu akakanya ayakurakariye kuko bimwe mu bintu watangiye uvuga abantu bakuri iki kiganiro ntibigeze bumva we na Green P mwarashondanye we wagaragaje ko yakuyendereje ariko yakuyendereje bigendanye n'amakuru mufite uri kutubwira oya sinibyo n'eso cyangwa birangira birangira no namusembuye ko nawe warwanya kanu we nubwo utarumeze nkawe uravuga ngo afite intoki ngufiye ibyo bintu yahita bihuza n'iyo byose namusebye imbere y'abagore n'abakobwa ndo zikara abagore wikoreye mashini ibumbi magana ngahe ufite kamera ya miliyoni oya niyo wanga kamwe ariko ntabwo bisobanura ko wasinze nkawe ngende kuvuga ibyo ngende kuvuga ubizoga bunwa n'iziki mwana waba wiriwe kuzuba ririmo byari babangongo ngibwa ririmo kuzuba ririmo kumira imbwa gahanga niriwe kuzuba kuva saa mbiri za mu gitondo kugera saa cyenda byo nyine uwo munaniro wonyine ubyo nyine byatuma wanywa inzoga zingo wagiye kunywa inzoga za tuma ndeka nkubaze cyo ndanamagara magana afite agatoki gato we warasubibona kuriye nawe subibona kuriye n'amano hari gihe abamato ya mwana byanyabyo buri afite agatoki n'amenyo hari gihe abatareshya nkuko bavuga ko umuntu wese arashaka kuba afite ubumuga bumwe cyangwa ubundi kuki wambara inkweto ku ruhande rimwe igahingama kandi na utarigeze ujya muri sashika ngo bakubage iki kiganiro tukirangize niba musigaye mureba abantu umuntu kimukana ko bafite udutoki reka twubake umuziki twubake igihari aho gufata umuhanzi kandi ibaze AB AB gufata abanzi hamwe b'abaraperi bro bamutanze mu kibuga akabahuriza hamwe agakora video isa nk'iriya nta kintu bashoyemo nta kintu na kimwe nitiki yamuzanye kuri tele ari AB wayimuhaye tuvuge ko yavuye Dubai nta nakazi yakoze ngaza n'ibiceri mwana ariko nawe kuri kumusebya ese ubu nakora ikiganiro cyatuma utumiye akaza akavuga ibindi nawe n'iki ntiwaseba mwana twagiye utuza mwana ko tuba dufite ibintu byinshi twaza tukavuga imodoka wajemo hari harimo iki inyuma yayo none se yarayanywera ubusa ntabwo yari yanywera amafaranga niba yari yasinze niba utararaye uryamye wari hari byari byagenze bite hagati n'umuntu n'umwe y'iwanyu hako mwagiye mureka amakuru yose ashaka ko tuba tuyazi wa mfura we birangira iyo bitubonye ko wa muntu namuzi ufiteho n'amakuru gahunda wari ufite yo kugira ubavura ugiye gukora iki ubwo nyine yicare nababyumva mwakoze rero abakurikiye ikiganiro muvandimwe mwamwumvishije namwe muri komenti muze kutubwira uko mubyumva gusa nuko byari bimeze.